gupfa ibiryo muri aba. Yaranyirukanye. Ikibugo ryangaho. Man, ibi ntabwo nta muco kinyarwanda urimo kandi kubera. Man, gute umuntu aza muri timu kumva ari gushukura akarya ibiryo bingana gutya? Twajya mu amabere. Amabenzi se mwambwa mwe ntabwo mucigati? Cyenyemwe. Ndaje. Abagore n'abagabo. Umenye ubwenge. Unese ariya n'inkoko ari gutaha. Ngo sinzabirya, nzabavumba. Nawe ushaka uwo ubyara. Ese mama bagutumiye? Umva ivonge, nzakuvumba. Ugasubira muri tetero ukomeze. Bagutumiye? Ariko ninkomeretse njyewe nzabavumba, wumva sha n'uruganda tuzagira nayo. Wampaye, man. Njya mwigisha. Yaraguye mwene, man, wampaye. Barawuhaze. Ati kwakira nyoko. Nzabavumba aho muzajya hose, n'ikibungo tuzagerayo mbavumba. Wumva umugambi afite. Amaye. Mani nyir'ibigamba kandi gasha. Wowe wagiye mu yindi timu. Biruka cyane. Barakwirukanye. Evode hari ibintu byinshi ariko ntibiri gusa. Eh? Arimo arasaba drapine. Sidroke wampaye. Ngo ugiye murenge wakugura sipadiri. Papa sani ibyo birakora. Nawe nzakugura super deep nyine. Nawumva iyo super deep yamara nk'ibyumweru 2. Aburya nta bintu bajya bavuga ngo inzu ntoya nizo zirya ubwatsi. Andi niwe mutoya uturimo ra. Ntabwo mubirwaniye mbareba. None se ubwo wumva umugani utahindutse? Icyo cyangwa gifite amagini mu nda. Twe n'abakurambere mwe. Kameramani turahaze. Akira, Zimya ibyo akira. bikamera byawe. Akira. Kameramani.